Baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati: "Ururimi rwoshywa n'urundi." Rimwe umunsi w'ubunani wari wegereje, hakaba umugabo n'umugore bari bamaranye imyaka myinshi. Ku mugoroba wa joro baricaraga bakaganira ibya mvahe na njyahe. Reka si umunezero bari bafite bombi, dore ko uwo mwaka wari unashize ntawe ufitanye undi ikibazo, bawufitemo amahoro n'amahirwe menshi. Ariko se ugira ngo urwo rugwiro rwarawushoje? Byabara kari hariya. Ikije guhungabanya icyo kiganiro cyari cyuje ituze, kije kuba iki? Reka mwiyumvire. Henga imbeba bubeba igira ikiti tururururururururu, ibace hagati yanduruke. Batangira kuyiha urw'amenyo, bariyamira cyane karahava, baraseka, barakwenebura, barakwenura cyane sinakubwira. Aho bazanzamukiye umugore ati: "Iriya mbeba nahoze nyibona muri iriya furuka y'epfo." Umugabo ati: "Oya, imbeba yaturutse mu ifuruka ya ruguru, niho nahoze nyirora isereganya." Umugore ati: "Rwose iturutse hariya hepfo." Umugabo ati: "Rwose waroye nabi, iturutse haruguru." Umugore ati: "N'ubundi ndakuzi ntacyo ujya wemera, wakwemeye ko nayibonye neza." Umugabo ati: "N'ubundi niko abagore mwabaye, mu gihe impaka zango turwane." Undi ati: "Aha wenda ibyawe wava uhakana ko mvuga ukuri, ngo ni ay'abagore." Umugabo ati: "Ndakuzi." Umugore ati: "Ndakuzi ari njye." Sibwo umwe azirimukiwe undi, sibwo undi afashe ubushungu, sibwo bashunguranye, ubwo ngaho nguko ruri hasi ruri hejuru. Umwe ati: "Urushyi nturuzira." Undi ati: "Ngiyi inkoni." Undi ati: "Umva umugeri." Ati: "Umva igipfunsi." Nuko barakomeza baragundagurana, amaherezo baza gukizwa na mbuga. Kuva uwo mugoroba barasirika, ntihagira uwongera kuvugisha undi. Burira buracya, bakirakaranije burongera burira. Bukeye umunsi w'umunani uragera, noneho umugabo iby'abagabo agerageza kura umugore we. Atangira aramubwira ati: "Niko nyirana, kuri uru mwaka mushya utangiye, tukaba tutari dukwiye kuwutangirana uburakari, twakwirengagije ibyo twagiranye ejo tukabyihanganira, maze uyu mwaka tukawutangira neza." Umugore ati: "Rwose nanjye niko mbyifuza." Nuko baraseka bifurizanya umwaka mushya muhire, mbese biba nkaho ntacyo bigeze bakorerana kibi. Baranywa, bararya, bishimira umunsi w'umunani. Hashize umwanya umugore arahimbarwa, abwira umugabo we ati: "Erega n'ubundi twari twapfuye ubusa. Wowe se ko nakubwiraga ko imbeba iturutse hariya ukanga kubyemera?" Umugabo ati: "Ibyo kabishywe ntabyemeye, siho yaturutse, yari iturutse mu mfuruka ya ruguru." Umugore ati: "Waroye nabi." Umugabo ati: "Waroye nabi wowe." Umugore ati: "Ntacyo ujya wemera ndakuzi." Umugabo ati: "Wowe wavutse ntacyo wemera." Umugore ati: "Urasubiriye kandi." Ubwo nanone intambara ibirarose, baremveka barwana inkundura. Icyo gihe uwabakijije ngo ni ntiburakakibara. Sinari mpari, nari nigiriye ibugibwa nidagadurana na bunani. Sinjye wahera hahera umugani. Aha niho bahereye rero baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati: "Ururimi rwoshywa n'urundi." Mukomeze mukora subscribe kuri iyi channel, dukomeza n'imigani myiza cyane kandi iryoshye. Murakoze.